cyaha rushyirwaho rwahahewe inshingano ziri mu nkingi eshatu harimo inshingano ya mbere yo gukumira gutahura no kugenza ibyaha RIB imaze gushyirwaho yagerageje kwiyubaka mu bikoresho ubwo ndavuga capacity ndetse no mu bumenyi capability aho abagenza cyaha bagenda bafata amahugurwa ariyo training mu buryo bwo kurwanya ibyaha bwo gukusanya ibimenyetso bya gihanga mu buryo bwo kurwanya ibyaha ikore n'ikoranabuhanga n'ibindi byaha bigiye bitandukanye aho ngaho abagenza cyaha barahugurwa umunsi kundi hari rero no mu rwego rwo kwiyubaka mu bikoresho mwabonye ziriya modoka aho ziri za scene of crime investigation iriya ni modoka yubatse irimo kit zose kit ndavuga ibikoresho byakwifashishwa ahabereye cyaha ahabereye cyaha icyo tuba tugamije no gukurayo ibimenyetso bizifashishwa mu butabera ibimenyetso biri kwinshi hari ibimenyetso ibikumwe hari ibimenyetso by'amatembabuzi yo tuvuza amatembabuzi hari amacandwe hari amaraso hari amasohoro hari icyuya hari umusatsi n'ibindi byose biba byaboneka kuri hakorewe icyaha nibwo twaje hano muri expo kuko iyi expo ihuza abantu benshi abantu b'ingeri nyinshi abantu batandukanye muri abo bantu rero hariho bagana stand yacu nk'ubu kugeza iki gihe tumaze kwakira barenga 400 muri abo bantu bose rero baza bafite ibyo ibibazo babaza kuri RIB hari abaza bagira ngo basobanuze bafite kese runaka cyangwa bafite ibibazo runaka cyangwa ibirego runaka turabasobanurira tukaborienta aho bajya kubitanga kuri station hari abaza bafite ibibazo twabisuzuma tugasanga ari imboneza mubano nabwo bagasobanurirwa hari noneho nabandi baza bafite amatsiko yo kumenya urwego rw'ubugenza cyaha kukiri ruri hano muri expo turabasobanurira tukabasobanurira service dutanga usibye service z'ubugenza cyaha aho dukurikirana ibyaha umunsi kundi hari n'izindi service dutanga service nkizijyanye n'ibyangombwa ibyangombwa bitangwa na RIB hari criminal investigation clearance hari fingerprint clearance hari icyangombwa gisaba kuba umuntu yajya gushyingurwa mu mahanga hari ibyangombwa bitandukanye na good conduct ibyo byose rero nabwo barabisobanurirwa ndetse hano tubasobanura n'uburenganzira bw'umuntu uramutse uganye RIB igihe cyose ufite ikibazo runaka mu byaha tugenza harimo ibyaha biba bihangayikishije sosiyete nyarwanda cyane harimo ibyaha bijyanye no gucuruza abantu ubucuruzi bw'abantu abantu barasobanurirwa amayeri akoreshwa muri ibyo byaha bashuka abantu kugira ngo babajyane bacuruzwe harimo kubashukisha akazi mu mahanga hariho kubashukisha bourse ubu noneho bageze naho basigaye babashukisha urukundo akamutwara yamwise fiance we ibyo byose rero abantu barabisobanurikirwa hari ibyaha bikorwa bya GBV gender based violence ibyo ni ibyaha nabyo bihangayikishije kwigisha abantu uburyo bagomba kubyirinda ndetse no kubasaba ko batanga amakuru igihe cyose hari amakuru bafite ajyanye n'ibyo byaha ikindi rero tugira n'ubufatanye n'abaturage mu bufatanye n'abaturage tugira hari tubyita community engagement aho RIB ifatanye n'abaturage mu gutahura ibyaha gutanga amakuru ku byaha runaka hari nibindi bijyanye nuko tubigisha uko bakwirinda ibyaha hari ibyaha baba batazi imikorere yabyo ibyo byose barabisobanukirwa hari n'ikindi rero noneho cyatumye tuza hano cyane iyo tuvuga ngo service za RIB zitangwa nk'ubu urugero mu byaha nyambukiranyamipaka transnational organized crime muri transnational organized crime harimo ibi bya human trafficking harimo ibyo bya human trafficking hari n'ibindi byaha bishobora gukorwa n'umuntu agahunga tugira service ya Interpol ni department ya Interpol ni mu kinyarwanda ni polisi mpuzamahanga ihuriweho n'ibihugu 195 iyo polisi mpuzamahanga rero ibihugu byose biyirimo bigira system yitwa I247 ni system ifasha muri ubu buryo igihe cyose hari umuntu ushakishwa
ashyirwa muri iyo systeme igihe cyose aramutse agiye muri bya bihugu runaka biri muri Interpol arafatwa hari passport umuntu ashobora guta passport umugizi wa naba akayitwara iyo yitwaye ashobora kuyigenderaho cyangwa akayikoresha ibindi byaha icyo gihe urayideklara ikinjizwa muri systeme ntabwo azigera ayikoresha muri bya bihugu twavuze biri muri Interpol hari ibyo bita n'ibinyabiziga byibwa bikibwa mu gihugu runaka bikajyanwa mu kugurishwa ya system rero ifasha ko bya binyabiziga byibwe iyo byinjijwe muri ya system igihe cyose yinjiye mu gihugu runaka arabifata birafatwa hari ibyafashwe byinshi hano mu Rwanda bisubizwa banyirabyo ubwo muri make muri system ya Interpol nuko ikora tugirana isange one stop center yashyizweho kugira ngo ifashe abantu babahohotewe ibyo twise GBV bahabwe service muri isange muri under one roof aho uza ushaka iyo wahohotewe ushobora kuba uje ukeneye ubuvuzi ukeneye ubugenza cyaha ndetse no kuba na counseling ibyo byose rero iyo winjiye muri isange one stop center baragufasha inzira y'ubutabera uwakoze icyaha agakurikiranwa inzira y'ubuvuzi ukayihabwa na counseling nabyo ukabihabwa utiriwe uva hano ujya handi mu bufatanye n'abaturage tugira imodoka zikora nka office mobile van aho tujya mu mirenge ya kure itegere station zari tukicara tukamara igihe tukakira ibibazo bigasubizwa ndetse n'abaturage bakigishwa ibyo ni muri gahunda yo kwegereza service zaribu abaturage twaje rero kumurika ibikorwa twaje kumurika service zaribu abantu basobanukiye RIB ndetse ni mu rwego rwo kugira ngo abaturage bumve ko RIB ari yabo yashyiriweho kubw'ineza yabo